ndabasuje mwese abakomeje kututega amatwi mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu muri aka kanya. Ni ikiganiro tugiye kugaruka kuri uyu mukobwa witwa Aisha Inkindi, n'umukobwa uzwi cyane hano mu Rwanda muri sinema nyarwanda, muri filime zigiye zitandukanye, akabagaragara muri filime za Nyakso, akagara muri filime za Kiraman, ndetse rimwe na rimwe akagaragara muri filime za Nyambo. Uyu mukobwa ari kuri ubu ngubu akaba yasoje amashuri ye ya kaminuza. Inkindi Nadine Aisha akaba yasoje icyiciro cya mbere cya kaminuza muri kaminuza iherereye I Nyamirambo ya Saint Joseph mu bintu byitwa Land Survey. Land Survey ikaba ari ishami rya engineering, aho abantu bigamo ibintu byerekeranye no gupima ubutaka. Aisha akaba yakoze graduation nyuma y'imyaka myinshi ategereje uyu munsi, kubera yuko yamaze imyaka ine ari kwiga gusa. Ntago mu by'ukuri yagombaga kumara imyaka ine, ahubwo yagombaga kumara imyaka itatu ari kwiga, ariko kubera COVID-19 byatumye yiga imyaka ine gusa. Nanone akaba akoze graduation nyuma y'imyaka ibiri asoje. Ubundi avuga yuko yagombaga gukora graduation umwaka ushize, ariko kubera yuko atarari mu Rwanda icyo gihe akaba yari mu gihugu cy'u Burundi, bakaba baramwimuriye uyu mwaka. Nawe rero akaba yakoze graduation, akaba yasoje amashuri ye. Aisha kandi akaba yasoje amashuri ye neza cyane, kuko yahamagawe nk'uwabaye uwa mbere muri klasi yabo ya Land Survey ku ishuri ryabo. Usibye ibyo kandi, Aisha akaba yari n'umuyobozi w'abanyeshuri mu ishuri rye, cyangwa se uwo bita sepine muri kaminuza. Aisha rero mu ikanzu y'abantu barangije kaminuza bikaba bigaragara ko yari yishimye, ndetse rwose ukabona ko atewe ishema no kurangiza kaminuza. Akaba nawe yiyongereye ku mare w'abantu benshi barangije kaminuza, cyane cyane abantu bakina amafilime. Kuri ubu ngubu rero usibye kuba azi no gukina filime, akaba afite n'ubumenyi bwamujyana ku isoko, akaba yabona akazi cyangwa se akihangira n'imirimo mu byerekeranye n'ibintu bya Land Surveying. Ndabashimiye cyane mwakoze kututega amatwi, mukomeze mubane natwe mu biganiro byacu naho utaha.